bose bakoze ikizami cya leta hakiri kare utangaza iri tangazo. NESA nayo yakemuye iki kibazo, ihita isohora iri tangazo, ndetse ngira ngo abanyeshuri bakoze ikizamini cy'uyu mwaka w'2024, 2025, NESA yatanze amahirwe menshi cyane kugira bazatsindwe ikizami. Rwose ni wa wundi n'ubundi uba ufite umwaka. Mbere y'uko rero dutangaza iyi tariki cyangwa se tuyibagezaho, reka tubanze tugaruke ku mahirwe yahawe abanyeshuri cyangwa se NESA yatangaje mu mpinduka ku manota, nk'uko byari byitezwe mu myaka igiye itandukanye bagiye bakora ikizami cya leta. Uyu mwaka w'amashuri w'2024, 2025 ntabwo wari ko uzaba umeze nk'uko byagiye bigaragara mu bindi bihe bitandukanye byagiye bitambuka. Umunyeshuri wese wakoze iki kizamini cy'uyu mwaka cya leta, ku manota yakoreye mu ishuri kuri buri somo, 10% ku iryo somo azajya ku kizamini cya leta.